Assalamualaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umva ndimwe arabaza ku kibazo cy'ijambo subhana rabbiyal azim wa bihamdihi na subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Sunna mu isengesho no kuvuga subhana rabbiyal azim udashyizeho ijambo wa bihamdihi na subhana rabbiyal a'la udashyizeho ijambo wa bihamdihi. Ibyo nibyo bigaragara muri sunna zizewe na hadithi zishimangiye kurusha izindi kuva ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Muri zo ni igihe hamanukaga ijambo fasabbih bismi rabbika al-azim, intumwa y'Imana iravuga iti ij'aluha fi ruku'ikum, murishyire muri ruku subhana rabbiya al-azim, hatariho ijambo wa bihamdihi. Hanyuma hamanutse sabbih isma rabbika al-a'la, intumwa y'Imana iravuga iti ij'aluha fi sujudikum, murishyire muri sujudi yanyu, mushyire mu kubama kwanyu, hatariho ijambo wa bihamdihi. Bityo sunna ni ijambo subhana rabbiya al-a'la, ni ijambo subhana rabbiya al-azim muri ruku no muri sujud, naho kongeraho wa bihamdihi ntago ari sunna yizewe kurusha izindi, usibye ko umuntu aramutse abikuvuze ntago byakangiza isengesho rye, ntabwo byakangiza isengesho rye, kubera ko nabyo bikubiyemo ugushimwa k'Uwiteka, nabyo bisobanuye no gushimwa k'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ariko isengesho ni byiza ko rikorwa uko twazaniwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, tutagendeye kuri ntacyo bitwaye cyangwa se ngo tugendere kuri hadithi idafite imbaraga kandi dufite izifite imbaraga kandi zizeye kurusha izindi. Wallahu a'lam.